Nongeye kubaha ikaze kuri Rwagasabo News nk'ibisanzwe, nk'uko mubibona imbere y'amaso yanyu. Ku bashaka kwiga isomo ry'amashanyarazi, ayo niyo masomo tugiye gutangira gufatanya kwiga, bityo nawe ube umuhanga mu gukora amashanyarazi. Nk'uwo ni umurindankuba murebesha amaso yanyu. Tugomba kwiga amasomo mu buryo burambuye, hato nawe ejo nzajya ukubitana n'amashanyarazi, cyangwa se umuturanyi najya agira ikibazo cy'amashanyarazi, ujye umufasha kuyakora, bityo nawe ukore witeze imbere. Iyo ni sonnette, inzogera yo ku gipangu. Bityo ibi ni ibintu wakora kandi ukabifatanya n'akandi kazi, cyangwa ukanakagira akazi bisanzwe nyine, ukabigira umwuga uhoraho ubuzima bwa buri munsi, akaba ariko kazi kagutunga. Ibyo ni ibintu bisanzwe kandi bibaho, namwe murabizi, ingero zirahari. Hari abantu benshi barenze umwe bakora kano kazi kandi kabatunze, kabatungiye n'umuryango. Bityo rero ntiwagasuzugura. Nk'uko amasomo rero, uburyo gahunda zipanze murimo murazireba, tuziga mu buryo bwa théorie, noneho twiga théorie tunakurikizaho pratique, kugira ngo umakinge sure neza ko ibyo turi kukwigisha bikora kandi koko ko ari n'ukuri. Amasomo yacu rero azatangira muri videwo itaha. Muntu uri kureba ino videwo, ikintu cya mbere tugusabye ni ugukanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona byinshi nk'iyi. Uko ubibona, iyi ni installation y'izi mashini zino zisya ibyuma, n'iyo n'indi ni ubundi bwoko na dynamo yayo bisanzwe. Ubwo iyo nayo ni bobine yayo, uburyo wayibobina iramutse ibaye yahiye. Iyo ni iri mu buryo bw'uruziga, iyi nayo iri mu buryo bw'intuza bw'umurongo bisanzwe. Byose ibi byose tuzagenda tubirambura muri video itaha. Iyi nayo ni imashini isudira, ariyo poste à souder. Ibyo byose mu mashanyarazi tuziga tuzabyigamo, ku buryo ugomba kumenya uko ugomba kubigenza, bityo ugakora ukiteza imbere, kuko nibyo tubifuriza. Ntabwo twifuza ko urubyiruko twabura akazi ngo akazi karabuze, tugomba no kugahanga. Tugomba kwiga rero. Muri iyi video tugomba kuzatangira tukiga amashanyarazi. Se amashanyarazi ni iki? Amashanyarazi akora ate? Tukagenda tubirebera hamwe, twiga théorie tunakora pratique, kugira ngo umenye neza ko bikunda. Nk'iyi ni urugomero nyine rw'amashanyarazi. Urabona iyi ni ipoto nini, iyi ni transfo gutyo igenda kugera ku mapoto, ikava ku mapoto igenda yinjira mu mazu y'abantu. Ibyo ni ibisanzwe. Iyi ni installation nayo yo mu butaka ya sauterelle, yo mu kirere ikitwa aérienne. Ibyo byose nibyo tuzagenda tureba muri video itaha, kugira ngo mubashe gukura mu bitekerezo, mubashe kujya kure mu mashanyarazi, mubashe kumenya neza ejo nazajya agira n'ikibazo iwawe ugiye kora. Nk'ayo nayo ni amashyiga yo gutekaho, iyi nayo ni imashini irarira amagi. Ibyo byose tuzagenda tubirebera hamwe, tubashishikariza gukora subscribe ku batarayikora. Murakoze.